Mwaoneza, banje kwa suza mbifuza amahoro y'Imana, amane namwe, n'imigisha y'Imana ibagereho. Ni koko ushobora kuba wabyibwiye, ngiye kuba muri iki gitabo maze iminsi nsohoye. Ariko mbere yo kwinjira muri iki gitabo nyirizina, reka manze mbibwire, mumenye uwo ndiwe. Nitwa Germain Muhirwa, nkaba nibera mu mwuka, ariko ku bw'umubiri mba mu gihugu cya Canada. Nubatse mfite umugore n'abana batatu. Mbere rero yo kubagezaho iby'iki gitabo, nagira ngo manze mbasangize ibindi bitabo nabanje gusohora. Nabanje kwandika uko urukundo nyarukundo rubonekera mu mwuka, akaba ari igitabo nasohoye umwaka ushize wa 2020 mu kwezi kwa gatanu. Nakurikijeho igitabo kivuga kuri Kenya na Ukraine, aho nagereranyaga amarevolusiyo ya Orange yabaye muri bihugu byombi, muri Kenya mu mwaka wa 2008 byabayeho, no muri Ukraine mu myaka ya 90 mu ntangiriro. Aha nkaba nanyibazaga impamvu mu bihugu by'i Burayi amademokarasi ashoboka, ariko byagera muri Afurika bikanga, hakazamo n'impfu za hato na hato. Igitabo nakurikijeho rero ni iki cy'uko basoma Bibiliya ku buryo bwa nyabwo, kuko abantu bose ntabwo bajya gupfa gusoma Bibiliya uko bigomba. Igitabo rero nacyanditse kugira ngo mfashe abantu gusoma Bibiliya kuva ku ntangiriro kugera ku mpera, nkaba narabifashijwemo no kuba narasomye Bibiliya ubwanjye. Ndibuze kugarukaho uko muzibona aha, akaba ari ibitabo nubaha cyane, ndagaragara ko mu kanya. Iki gitabo nacyo nagisohoye umwaka ushize mu kwezi kwa munani 2020. Iki nacyo cyasohotse umwaka ushize 2020 mu kwezi kwa karindwi. Nkaba narakurikijeho iki gitabo cyagufasha kugaburira umwuka wawe, mbese ni amagambo 1000 ashobora kugufasha kuzura umwuka. Iki gitabo nacyanditse umwaka ushize, nacyo cyasohotse muri 2020. Ibi rero akaba ari ibitabo 4 byabanje gusohoka mbere y'iki gitabo tugiye kuganiraho nyirizina. Igitabo rero tugiye kuganiraho uyu munsi ni igitabo kivuga ku Rwanda, ku byabaye mu Rwanda mu mwaka w'igihumbi 1994, ariko akaba ari igitabo nahawe n'umwuka wera w'Imana. Ndavuga ngo Imana yampaye igitabo Imana agakiza, bikaba byaraturutse rero kuri izi Bibiliya navugagaho mu mwanya ngiye kubasobanura uko byagenze. Umwuka w'Imana yanjemo arambwira ngo andika igitabo. Sinari narigeze ntekereza kwandika igitabo na rimwe, ndibaza ese nandika igitabo nandike ku biki. Umwuka akomeza arambwira andika igitabo, ariko njyewe nkagira ngo ni rya jwi umuntu yumva muri we ryambwiraga ngo nandike igitabo. Ndabanza ndabihinyura, ariko ijwi rikomeza rigaruka rigaruka ati andika igitabo, andika igitabo, andika igitabo. Ngeraho ndemera, mbona koko biturutse ku Mana, ntangira kwandika iki gitabo rero kivuga uko mu Rwanda byagenze mu 1994, ku buryo bw'umwuka, ku buryo bw'ijambo ry'Imana, atari mu buryo bw'amoko, ibyo abantu babirebamo by'Abahutu n'Abatutsi. Iki gitabo kikaba gifite umutwe ugira uti The Heaven Test in Rwanda in 1994. Hanyuma byanditse mu Cyongereza, bishatse kuvuga uko ijuru ryageragerejwe mu Rwanda mu mwaka w'igihumbi 1994. Bikaba byari byarahanuwe n'amabonekerwa yaberaga za Kibeho, ku babyibuka murabizi. Ibi rero akaba ari byo nahawe kugira ngo bigeze mu Banyarwanda ibyabaye koko bya nyabyo, batarebeye mu ndorerwamo y'amoko, kuko benshi bakunda kwibanda ku ndorerwamo y'amoko y'Abahutu n'Abatutsi, nubwo tuzi ko ari byo byabyaye Jenoside ya 1994 yakorewe Abatutsi. Ariko mu buryo bw'umwuka byagenze gute, habaye iki? Ubwo rero Imana ikimara kumbwira ngo andika igitabo, naratangiye ndandika, ariko ntangira
nangira nandika mapaji ijana nshaka kubivamo, magana abiri nshaka kubivamo, magana atatu nshaka kubivamo, magana ane, magana atanu, kugeza maze kwandika mapaji magana arindwi. Noneho ndi kugisoza, ntangiye kugisoza, nibwo Imana yambwiye iti genda ushake Bibiliya uyigure utangire uyisome. Ndagenda ngura Bibiliya ndayisoma kuva ku ntangiriro kugera ku mpera yayo, ari naho havuye kwandika iki gitabo naberetse cy'uko basoma Bibiliya. Ubwo ndakomeza nandika igitabo kirarangira, kikaba gifite amapaje 525, ariko mubibona bagombye kukigira kinini kugira ngo kibashe gukwirwamo. Iyo kaba gatabo gato nk'utu duto byari kuba amapaje 1000. Ubwo rero kugira ngo byose bikwirwemo bagombye kukigira kinini, gisohokera muri Amerika, gisohorwa na kampani yitwa Westbow Press, ari kampani isohora ibitabo bigendanye n'iyobokamana cyane, ikaba ari division ya Thomas Nelson and Zondervan. Nibo bamfashije gusohora iki gitabo, ngo nanjye nkora ibisabwa kirasohoka. Kikaba kigenewe cyane cyane urubyiruko rwavutse nyuma ya Jenoside, rutabashe kumenya ibya Jenoside yakorewe Abatutsi ibyo ari byo, n'abandi bantu bose bafite inyota yo kumenya ibyabaye mu Rwanda kubw'umwuka, tutitaye ku bibazo by'amoko cyane cyane nubwo aribyo byifashishijwe kugira ngo Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 ibashe gushoboka. Ariko mu buryo bw'umwuka, uko Imana yabinyeretse, uko yabimpaye, nibyo nashyize muri iki gitabo mureba. Nacyanditse hafi imyaka ibiri, natangiye kucyandika mu mwaka w'igihumbi muri 2013, umwaka uhera, nkirangiza muri 2014, 2015, cyangwa imyaka ibiri. Kirarangira kirasohoka nk'uko mukibona. Iyi rero akaba ari inkunga izafasha abantu kumenya koko ni ibiki byabaye kuva mu myaka y'igihumbi za 800 kuzamuka ukagera muri 1994. Tukagenda tureberamo ibyagiye biba mu yandi mavideo akurikira. Nzabereka ibikubiye mu gitabo mbere yo kwinjira mu gitabo nyirizina. Ubwo rero ahasigaye namenyesha aho kibarizwa kuri Amazon cyane cyane, n'andi masite ngendo mbereka mu mavideo akurikira. Iki gitabo rero nk'uko nabibabwiye, The Heaven Test in Rwanda, uko ijuru ryageragejwe mu Rwanda, nicyo nkesha agakiza nahawe kuko nkimara kucyandika muri 2016, nibwo nakiriye agakiza byeruye bisesuye kubera umwuka w'Imana wanyemeje ko koko ibyo nari maze kwakira byari bivuye ku Mana. Nkuramo agakiza, nsoma Bibiliya, ndayirangiza, ndabatizwa, nkaba ngira ngo mbasangize by'ukuri koko ibyabaye mu Rwanda, kuko abenshi bakirebera mu moko nubwo ariyo yifashishijwe, ariko mu buryo bw'umwuka uko abantu bashobora gukira ibikomere bakakira agakiza. Kuko n'ubundi kugira ngo bicane kara kageni nuko nta bumuntu bwari muri bo. Ahasigaye ndumva abakifuza bakibona kuri Amazon, nandi masite ndi bugende mbasangiza. Ubwo tuzakomeza tukiganiraho uko iminsi igenda yicuma. Ni igitabo nanjye mbona kizafasha benshi kubohoka, uwo muntu ukagaruka mu bantu, noneho u Rwanda rukongera rugatuza, Imana ikongera ikagaruka i Rwanda. Ntabwo narangiza nk'abanyirimo muri make ibikubiye mu gifuniko. Nk'uko nabibabwiye, umutwe wacyo uragira uti uko ijuru ryageragejwe mu Rwanda mu mwaka w'igihumbi 1994, ubwo habaga Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko bikaba byari byarahanuwe binyuze mu mabonekerwa yaberaga za Kibeho mu myaka ya za 80, yamabonekerwa yatangiye 81 kugeza muri 89, yakorwaga na Bikira Mariya, nubwo Yesu nawe yaje kuhabonekera. Ubutumwa bwari bugenewe Abanyarwanda kugira ngo biyunge, bumvikane, basenye umugozi umwe, bakizwe, bihane, ariko baranga ibyabaye twarabibonye. Aha rero
kukaba ari ukuri kuvuye ku mwuka w'Imana nkuko mubibona nashyizeho igitabo cya Bibiliya cyerekana ko kuko ibyo nazi muri iki gitabo byavuye ku mwuka w'Imana nkashyiraho imyaka yari ishize 20 Jenoside yakorewe Abatutsi ibaye ariko mu munsi abavuga ni imyaka 2028 yanditse nuko nari nzi ko cyarusohoka muri 2014 ariko gisohoka muri 2020 naje gusanga ko Imana ari sinyamaga yuko kizasohoka mu 2020 bivuze ngo nacyo cyasohotse umwaka ushize mu kwezi kwa 10 kurangira kwa 2011 hakaba hari igihugu cy'u Rwanda hano kigaragara nk'ikiraro gicitse uko ubwicanyi bwagendaga buba ariko tugahera mu myaka y'1800 uko u Rwanda rwari rubayeho mu 1989 uko ikiraro cyacitse kirongera cyacika 2003 kirongera kiracika mu 1994 n'ibihugu bidukikije uruhare byaba byaragize mu kibazo cyabaye mu Rwanda mu 1994 ibyo nabyo bigaruka mu gitabo n'impunzi z'abatutsi zari zarongeye hanze mu bihugu bituranye uko zari zibayeho nabyo bigaruka muri iki gitabo hareba cyane cyane muri 1994 Jenoside yakorewe Abatutsi icyatumye iba ariko mbirebeye mu buryo bw'umwuka kuko ibintu byose tubona bitwitura hejuru biba byabanje kubaho mu buryo bw'umwuka noneho bikaza ku bw'umubiri tukabibona ariko tubonesha amaso abantu rero bakabifata uko babyumva cyangwa babishaka bitewe n'uko wenda batabyumva ariko iyo ufite umwuka akagusobanurira ugatega amatwi kumva umenya koko icyabaye iki gitabo rero abagituye abanyarwanda bose bifuza kandi bafite inyota yo kongera gukundana bakagira umubano uzira amakimwa n'uburyarya bakabanaho neza nk'uko Imana ibibifuriza ndabashimiye kuba mwitabiriye imurika ry'iki gitabo ahasigaye mukomeze mugira amahoro y'Imana n'imigisha y'Imana nkaba bifurije kugira ubuzima buzira umuze tuzinjira mu gitabo nyirizina mu minsi izakurikira murakoze ndabashimiye cyane amen.